bamwe muri iryo shyamba bacinyuma bakaza bakabaribo babwira Yuvenal uburyo Stewart ihagaze buri ya Yuvenal arabizi byose kazo azimava impamva faranga amafaranga mu gihe tasohoka azina aho bifungiye azina ufite urufunguzo azina ufite ingufuri wari kandi no bamwe rero muri abo ngabo muri Kiyovu Sport bari muri link muri inzira me mu mujyi wa Kigali akijyaho abantu baravuze ati byibura cyubigiza amahirwe ibonye umufana wayo tinababyeyi byo muryango wose ni Kiyovu Rubengisa. Nasize nshize turabona tuno niho kuri uwo musaruro Kiyovu ibonye Rubengisa azongera amafaranga ko Kiyovu itanze umusaruro mwiza kurusha iki Kigali. Sinzi kurikira amafaranga arabuze. Aho niho ubona ko umupira wacu ufite. Rubengisa nawe si munyine wese n'ubyumva ko nayigise imikubita uri rwubaririza. Hanyuma ikindi bagarutseho Yuvenal yari yasabye ko agomba guhabwa abayobozi yifuza biza gukunda icyo cyo bahise bagikora mu maguru mashya bahita bavuga bati nibyo rwose turabikora ahita azana uwo bita general general uramubona ubu niwe vice president wa Simba Hector niwe uzayisigara nasuye vice president wa mbere general niwe Yuvenal yashakaga amushyiraho ubu general afite ubushake bwo general afite ubushake buriya general atanga n'amafaranga atunze n'abakinnyi bwo kugitike buriya buriya afite abakinnyi ku buryo hari yagenda agafata abakinnyi nka batanu barimo babede na bapicu akababwira ngo uko kweze ntimuzahaye agafata umuceri w'ibirayi ibishyimbo ama amajeri ubwo ndavuga amashaza agafata ikene byose akabahaya byose stoka kaza kamera munzu kwa Bedi kwa Pitu kwande kila kitu buri kintu cyose aragikora hanyuma general bamugira vice president iki cy'umuntu yavuga ko ari credit cyane ni umusore afite ubushake ibyo twavugaga na kazungu tuvuga tuti abantu nkaba bifite bashobora kuza bagasangana president nawe fita amafaranga uyashyiramo bagafatanya byagira icyo bitanga mu gihe cyo bifasha hanyuma uwo bita Thierry nawe yari yagiye Belgique kubayo ariko nawe yari giye nyine bari ukuntu bitameze neza ahita ashyiramo Thierry warushinzwe competition muri Kiyovu ahita ashyiramo uwo bita Karimu bakunda gutazira fita ubwoba impamvu bakamutazi yagira ubwoba nyine niyo match irimo kuba batitira muri stade abasusumira Hitimana Ramuzi n'umusore iyo yatatse afite amafaranga arya ndamuza ariko uramuza umwe uri kumwe na Karim na Karim ntabwo umuza uri kumwe na Ntuzi wabonye ira foto ye nashyizeho ntumuzi se kanze ndebe Karim abari kumwe na wasanga muzi wende ukari Kabera uramuzi afite amafaranga n'umusore kiri muto afite amafaranga yifite amafaranga abo bakiri bato afite amafaranga niba kuri kuba bari hafi ya Juvenal Venari nawe aramusaba aramwemere aba nibo bantu bafasha Juvenal muri Katibu se yagumyo Katibu ati barara ariko byabene nyine byo byo none se ko bavuga ko adakora nayo bazamusimbura Omar yagumyo arahari munyenga ko ataboneka se kenshi ngo bari muri business ataboneka kana bikavuga ko nyine badahuje baragira ngo manda yabo irangire nubundi bagira ngo buzuze imyanya yabadahari ariko hajyamo abo Yuvenal arashaka nta matora yabaye nta kubitorera byabaye icyo kirakunda ubwo bivuze ngo rero kubayovu abayovu barasabwa ibintu bibiri kazo tunabivaho ikintu cya mbere barasabwa ko barasabwa ko none se Omar we arashaka kuguma mwanya ataboneka munyenga be kwatigeze asaba kuba yaro ibyo bakibe se byaba ari gukunda ibyubahiro byaba ari iki kwatigeze asaba kuba aho mero kirakunda kuba dahari amwe ko bari muri business za Tanzania kenshi uramubona se kukibuga kenshi abadahari ugakunda kuboneka pe udahari rero gwa nawe bakeneye gusimburwa hanyuma abayovu barasabwa ibintu bibiri byonyine kugira ngo ikibazo gikemuke Yuvenal agome ku buyobozi ikintu cya mbere barasavuga kuva ku kintu bita ngo na association bavuge bati ikipe turayiguha irwana nayo igire company cya kabiri barasabwa company kwitabira bakamwereka ko bahari bahere kuri uwa gatatu match bazakina na IPR champion ibyo kumubwira ngo muri kumwe nawe ariko yaguhamagara nyuma ya match ngo zana prime akabona Kayumba atanze ibihumbi ijana muri groupe y'abantu bose wenyine ibihumbi ijana prime y'umukinnyi umwe ibihumbi ijana ni prime y'umukinnyi umwe kuri match ya pere na Kiyovu ni prime umukinnyi wa mukura yararanye umukinnyi wa mukura yararanye kumwanya gusa draw prime igatangwa na general igatangwa na Karimu na Kabera n'abandi nk'abangaye abandi bose bakaba bimereye gutya Yuvenal akubwira ati okay njye nakoze ibyanjye nabahesheje icyubahiro nongera kuba bakiye izina rero ryanditse kwa gatatu na ndatsindwa naza abari mu gushi urabona Rayon Sport ifite ibihe bimikino irindwi bitamutsinda yego apera ifite ibiri ko mu matsinda ni bari mu itsinda rimwe Kiyovu yagiye mu zimanuka ntiyahura na apera
ubwo tuvuga ngo Juvenal yaza ayifiteho imikino ibiri sezishize umwe baranganyije undi arayitsinda ku wa gatatu natayitsinda bakanganya azaba nawe ayifiteho rekodi y'imikino itatu Kiyovu nidatsindwa ku wa gatatu izaba itatu kuri aperi ubwo ari ugutegereza retour bivuga ngo Juvenal ashobora kwandika amateka muri shampiyona yacu ibintu byarananiranye yego ku buryo niyo yagenda abantu bazaba bakibuka ikintu Juvenal yakoze mu mupira w'u Rwanda kandi mu gihe gitoya ubwo rero nicyo uvuze ngo tuzagira myinshi kubivugaho ejo no kwa gatatu nyirizina ariko nayo ni match ikomeye cyane ni match imbatura mugabo abayovu banyaruke bareba uburyo Juvenal bashaka kumugarura bitari ibyo ibitari ibyo irasubira kugaho kayo tubivuze hakiri kare twibutsa abantu ko iyi kipe mu myaka inishize yamanutse mu giciro cya kabiri imyaka itanu ikagarurwa na Rurema si 2017 2018 2017 Masuda Iman 2018 nari ndi kumumena nakoranye ikiganiro na bibi na mama Fede mbicayemo hagati twicaye ku itapi ni 17 ni 16 17 kwa ni bwo Lyon Sport yatwaye ni bwo nyine Masuda yatwaye igikombe atsinzwe match imwe ya pete 16 17 nibwo Kiyovu yatozwaga na Kasambongo yego yari akamanutse ariko bigumamo Kasa nibwo yitozaga rero nibwo Kigali yabuze igikombe itsinzwe na Kirehe ku mukino wa nyuma yego aho nabyibuka cyane Petrovic atozaga pete ni imyaka itanu ni 16 17 nibwo Masudi urumva 15 16 Masudi yatwaye igikombe cy'amahoro muri Rio yego 16 17 twarekeye shampiyona atsinzwe match imwe gusa ya peri kimwe kubusa cyahise abigira Imana ariko twamenye nk'umutoza ukomeye ubwo rero muri Kiyovu ni ibyo mu magambo make bakomeje imyiteguro ya match ya peri kuri uyu wa gatatu match zaba ari ibindi match zaba ikomeye cyane zaba ikomeye pe iyo navuga ngo ikomeye cyane iremereye rwose match tuzagenda tugarukaho umunsi ku wundi tujyane kwa ya saa kumi n'ebyiri tujyane kwa Gohu ni bari kanze Gohu rwose mubaterekemo saa kumi n'ebyiri kwa gatatu hari iki mu gikombe cy'isi hari iyi match azaba hari Spain Costa Rica saa kumi n'ebyiri Spain Costa Rica iyi ntiyantera ikibazo nzareba aperi Belgique izakina na Canada saa tatu z'ijoro nibyo rwose saa cyenda hazaba habanje Germany na Japan abantu bareba Germany anet nk'umufana w'Ubudage agomba kuba ahabaye abantu bareba Germany nibyo abantu bareba Germany noneho kuri Espagne na Costa Rica abantu bareba Kiyovu na APR rwose ni match ikomeye nibyo so mu kanya gato turaje tujye